tuwaha ikazi. Yine episode ya 24 y'inkuru yitwa Ubuzima bwa Manyana. Ubushize twumvise ko umubyeyi wa Munyana yari yashimanye na Yohani ndetse baniyemeza ko bashobora kubana. Gusa ariko Munyana yanabwiye nyina ko adashobora kubana n'umugabo utari se, ko rero nibaramuka bagiye muri iyo nzu y'uwo mugabo bazajya kwa nyirasenge cyangwa se akagumaho. Twasoreje aho Goreti na Yohana bari bananiwe kumvikana ku bijyanye n'imitungo yabo bombi. Umwe yavugaga ko yifuza ko bavanga umutungo wabo bose, ariko undi akavuga ko byaba byiza bavanze uwo bazahahana. None se ubaye uri umwe muri abo wakora iki? Reka twumve koko niba koko iyo mpamvu ari igiye guhagarika umushinga bari bafite. Buriya rimwe na rimwe kuvuga biroroha, ariko gushyira mu bikorwa ibyo wavuze bisaba izindi imbaraga zirenze iz'umwuka udufasha kuvuga. Goreta nubwo yumvaga atifuza ko umutungo yashakanye n'umugabo we uvangwa n'uwo mugabo yaragiye gushaka, yageze iwe atangira kubitekerezaho ngo arebe niba koko umwanzuro ashaka gufata ukwiye. Yohana ntabwo rwose yanganyaga ubukungu n'uwo mugore. Yari umucuruzi ukomeye, afite inzu, afite imodoka n'ibindi bikorwa byamwinjirizaga amafaranga umunsi kundi. Nubwo ngo nta jana ryanga murindi, nawe yatangiye gutekereza ko yaba yibeshye ko aramutse avanze umutungo n'uwo mugabo yabakoze amakosa. Rero yagezeho yisubiraho, abwira umugabo yakundaga ko noneho yemeye ko bazasezerana ivangamutungo risesuye. Nuko basubukura ya gahunda yo kubana. Ubwo ariko hari ikibazo uwo mugore yaratarabonera umuti, yaratarabona aho Munyana azaba. Yongeye kumuganiriza ngo yumve ko uwo mwana wenda yava ku izima. Yaramubajije ati, bizagenda bite umunsi nzajya ndara ntazi amakuru yawe? Nubwo nzaba ndi kumwe n'uwo nakunze, ariko nzajya mporana umutima uhagaze nibaza ukubayeho. Ese Munya, wakwihanganye ukanyemerera tukazimukana? Wenda ibyo wifuza bikazaba umaze kubona uko agufata. Nzi ko rwose atazigera gufata nabi kuko ankundira abantu. Mama, ntukeke ko nanze ko tuzajyana kuko ntekereza ko yazamfata nabi, ariko rwose mba numva bingoye. Rero humure, nzajya ngerageza n'ubundi kwiyitaho. Gusa sinzi ko nzabona ikigo gifite amashami nigaga hafi yo kwa Masenge. None se nyine sibyo mpa nkubwira, waretse ko kukundira agahinda mwana wa Munyana? Ariko yasaga n'uwamaramashe, ntiyifuzaga kubana n'uwo mugabo. Uwo mubyeyi yagezeho abona nta kundi agomba kureka Munyana agakora ibyo ashaka, ariko ahamagara muramukazi we kugira ngo baganire ku cyifuzo Munyana yari afite. Yaramubwiye ati, hashize igihe nsa n'utangiye ubuzima butoroshye, kuko nubwo njye n'umugabo wanjye twari twaragerageje gukora tunazigamira iminsi mibi, icyuho cyo kubaho namufite ntikibura, kandi nawe uri umuntu. Uko byaba bimeze kose, umugore aba akeneye umugabo. Rero muvandimwe, nasanze aho kugira ngo uyu munsi mbe ndi kumwe na runaka n'ejo mbe ndi kumwe n'undi, byaruta nkashaka nkajya nitabwaho n'umugabo wanjye. Muramukazi we yaramubwiye ati, rwose ikibazo ufite ndacyumva, kuko imyaka ufite ntabikwemerera kubaho utari kumwe n'umugabo. Kandi nanone yajya nagira icyo agufasha ku bijyanye no kwita kuri aba bana. Muramukazi we yumvaga rwose nta kibazo kibirimo kuba uwo mugore yakongera agashaka. Goreta rero yamubwiye noneho imbogamizi afite. Yamubwiye ati, uwo mugabo ngiye gusanga rwose si umukene ku buryo yananirwa kutwitaho uko turi, kandi uretse nawe nanjye nsanzwe nkora, twajya twunganirana. Ariko ikibazo, Munyana ntabwo yifuza kwimukana natwe, none yavuze ko yifuza ko yaza mukabana. Namwinginze ngerageza kumumara impungenge afite, ariko rwose yanangiye ngo ntiyabana n'umugabo utari se. Muramukazi we yaramubwiye ati, ntabwo neza ko Munyana yakuze kuri uru rwego,
ariko nanone tutirengagije ko uwo mugabo wenda ashobora kuba gukundira abana, impungenge Munyana afite nazo zifite ishingiro. Munyana ageze mu gihe abasore n'abagabo bamureba bamwe na bamwe bakamwifuza. Rero ntibya gutangaza umujyanye kuri uwo mugabo ejo cyangwa ejo bundi ukumva ngo yaramuhohoteye. Rero kwirinda buriya biruta kwivuza. Ariko wakumva ngo abantu barahindutse, umugabo nk'uwo yatinyuka kurira umwana abyaye byongeye afite umugore. Nuko mwa mukazi we aramubwira ati, ntabwo navuze kuyabikora, ariko n'ababikora ntabwo biba bibanditse ku gahanga. Umuntu ni umuntu, ejo cyangwa ejo bundi aragutungura agakora icyo utigeze utekereza ko yakora. Rero uwo mwana uzamwohereze aze tubane. Icyo cyasaga n'ikigiye ku murongo, ahasigaye kwari ugusezerana ubundi agasanga uwo yakunze. Ariko abantu bamwe na bamwe ntabwo bari bashyigikiye kwatura urugo rwe ngo ajye gushaka umugabo. Bumvaga byibura uwo mugabo wamukunze yazamusangaho, aho kwimuka muri urwo rugo rwanya kwigendera rugahinduka itongo. Ariko ibyo ntibyari gutuma batabana. Igihe cyarageze basezerana imbere y'amategeko, maze guhera uwo munsi atangira kubana na Yohana nk'umugore n'umugabo. Nyuma y'ubukwe bwabo bari bishimye, bitanaga uko bashoboye kose, ndetse rimwe na rimwe bakanyuzamo bakajya gutembera, bakaba bamara iminsi bari kumva icyanga cy'ubuzima. Ubwo ariko Munyana we yari yaragiye i Kigali asiga abana na nyirasenge. Yari yaragowe no kubona ikigo azakomerezaho amasomo kuko yari yari musimburagihe. Naho babonye umwanya hari kure, harimo urugendo rw'isaha n'iminota mike ugenda n'amaguru. Ariko kuko atari guhagarika kwiga, nyirasenge na nyina bakoraga uko bashoboye bakamubonera amafaranga yifashisha muri urwo rugendo. Nyuma y'iminsi mike araho kwa nyirasenge umunsi umwe ubwari mu masaha y'igitondo ari gukora isuku mbere y'uko ajya ku ishuri, yabonye Alice ari mu rugo. Nkibutse ko Alice n'ubusanzwe yaraturanye na nyirasenge w'uwo mwana, ariko kuko yabaga agomba kwitegura kugira ngo abone uko ajya ku ishuri abura uko amuvugisha, ariko atashye yihutira kujya kureba ko agihari. Yasanze ahari ariko aryamye. Yamubajije amakuru ndamubwira ko arayo uburwayi. Munyana amubaza igihe amaze arwaye, unamubwira ko yabanje kurwarira ku ishuri babona akomeje kuremba bakamwohereza kujya kurwarira mu rugo. Ubwo Munyana yaramubajije niba yaragiye kwa muganga kugira ngo amenye icyo arwaye, Alice yamubwiye ko basanze arwaye igifu. Nuko Munyana aramwihanganisha kandi amubwira ko azajya anyaruka bakaganira. Nuko Alice aramubwira ati, numvise ibyakubayeho. Abanyeshuri benshi byarabababaje cyane, nanone twababajwe no kuba baravuye kuri kiriya kigo, kuko Munya nubwo najyaga nkwitwaraho nabi rwose sinari nyoboye kuri umukobwa witonda ushyira mu gaciro kandi ukunda abandi. Ibyo nakoraga byose nabiterwaga n'urukundo nakundaga Jim. Nta kibazo rwose ari tuko umuntu amera iyo hari uwo yakunze. None se Jim ameze ate, uracyamukunda nka kera? Jim araho ubu ari ku ishuri naho jye turahonde. Humura nawe uzoroherwa usubire ku ishuri. Yewe nta kizere mfite. Ntuzagire ubibwira ariko Munya ntakubeshye, nta yindi ndwara ndwaye ahubwo ndatwite. Munyana yese yifata ku munwa maze abaza Alice ati, ubwo se nibyo? Ndati ndabize ndatwite kandi wayinteye uwo yibereye ku ishuri. Ubu nibwo nsa n'utangiye kwibuka inama nagiye ngirwa kenshi zansabaga kujya nitwararika, none nibutse ibitereko byasheshe. Munyana yaramubwiye ati, ngiki cy'abasore baturusha, badukoresha ibyo bashaka barangiza bakadukorera urusyo tuzasigara turwana narwo bo bigendeye. Suka sesha, ubu nabuze uwo mpera mbwira ababyeyi banjye imvano y'indwara ndwaye. Mfite ubwoba ko nibumva ko ntwite ntazabakira. Maze Munyana aramubwira ati, amaherezo uzashaka uko ubibabwira. Nzaba mbaretse wenda nabo bazageraho batangire kubikeka. Hagati aho
Yohana umugabo wa Goreti nyina wa Munyana yajyaga anyuzamo akagenda akamara iminsi. Yabwiraga umugore we ko agiye mu by'akazi, kandi na mbere y'uko babana izo ngendo yajyaga zikora. Ibi byatumaga nyine uwo mugore agira ngo koko uwo mugabo agiye mu by'akazi, nyamara siko byari bimeze. Nubwo uwo mugore yibwiraga ko uwo mugabo akiri ingaragu yatinze gushaka, mu by'ukuri Yohana yari afite umugore ndetse n'abana batatu, ariko ntibabaga mu Rwanda, bari batuye muri Tanzania. Rero we yavugaga ko agiye mu by'akazi kuko ugasanga nabyo biri mu bimujyanye, ariko by'umwihariko yabaga agiye gusura umuryango we. Umugore we yari umunyatanzania akazi, n'uwo mugore ntabwo yari azi ko umugabo we afite undi mugore, uretse ko bitewe n'umuco wa bamwe muri abo banyagihugu wo gutunga abagore barenze umwe, niyo yari kubimenya ntacyo byari kumuhungabanyaho. Yamaraga igihe gito akavaho ahita ajya kurangura, yatatanye ibicuruzwa umugore we muto akagira ngo koko avuye kurangura. Hagati aho kandi umubyeyi wa Munyana yakoraga uko ashoboye kugira ngo yunganire umuryango wamufashaga kumurerera umwana. Buri cyumweru hari amafaranga yohererezaga muri mukazi we kugira ngo kwita kuri uwo mwana bitazamubera umutwaro, akaba yagera igihe agatangira kubyinubira. Icyakora nubwo umubyeyi yishimiraga kuba umwana ari aho ngaho kuko ari imirimo imwe n'imwe yamufashaga, hari undi utarishimiraga kuba umwana ari aho. We ntabwo yumvaga impamvu y'ukuri yatumye Munyana atandukana n'umuryango we. Uwo niwe tuzaheraho ubutaha. Ese wowe uribaza uwo muntu yaba ari nde? Tuzamumenya muri episode ya 25. Ariko se waba waributse gukora subscribe? Niba wari utarabikora, bikore, kuko iyo ubikoze bikorohera kubona ibindi bice mu buryo bworoshye. Twe mwari muri kumwe, njye nitwa Dushimimana Samuel na mugenzi wanjye Umutoni Divine, naho ubutaha kandi mwakoze.